Alias Babu. Alias Babu. Haguruka, haguruka. Wowe bandi. Yafashwe afite imbunda AK-47 cyangwa se Kalachnikov ngi hano yakiriye igiteranyo cy'amafaranga angana n'igihumbi cy'idolari. Ayo mafaranga yatanzwe n'umugore witwa Esther, uyu nguyu murimo muramubona hano imbere yanyu, kugira ngo amufashe kumwicira umugore w'undi mugenzi we w'umucuruzi witwa Angela. Esther nawe haguruka. Uyu Esther niwe wahaye amafaranga igihumbi cy'idolari kuri Babu, yamuhaye igihumbi cy'idolari kugira ngo amwicire Madame Angela Bangiza. Uyu ni nyina w'umuntu ufunzwe witwa Boskete, afungiwe hariya muri gereza Munzenze. Hanyuma uyu muhungu we ufungiwe Munzenze Boskete yishe umuhungu wa Madame Angela. None nyina wa Boskete nawe arashaka kwica noneho Madame Angela ngo birangirire rimwe. Fungura amaso bakurebe wowe. Ibyo ibiri kubera mu mujyi wa Goma ni akagambane gusa, umutekano usa nkaho wazambye bikomeye. Ngiye rero ry'arucuro bona kangaza akanyangira naho ityoroheje naka nagato. Nyagato ya irucuro muri Kivu y'Amajyaruguru. Reka turasukire rero mu rwa mukuru wa Kivu ya ruguru aho ngaho. Ari naho tugiye gusoreza mu nkuru ikomeye cyane, icyo cyoba cyo kitegite aho ngaho igoma cyahereye mu mitima y'abafite amanyenyeri kigashegesha. Ngo ba colonel na ba general bose bari kudagadwa, ngo baratinya ko M23 yabacakira. Ibintu bimeze bite? Ese ubwo umuturage bimeze bite? Abantu barimo barahungira hehe? Abo bagore ba general n'aba colonel barimo barahungira hehe? Ko numva iyo nkuru nge ntayisobanukiwe neza. Yese nkuru shaka wasobanukirwa nyuma yuko rwose FARDC ndetse n'abari bari nabafite ubwoba bwinshi cyane, bazi yuko M23 ishobora kwinjira muri uyu mujyi wa Goma. Bakaba bamunyuza iyi mico ntago bayibazeho cyane. Ntago bayizwiho. Reka dukubite tubangura, ubwo turanyarukira tugeze Kase, yahitwa Kase ni muri Rubero. Uratubwira uburyo kiguhera mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri, tariki ebyiri nyine, hadukiye imirwano wo kagira Imana yo ngikanganye cyane, ngo yakuguyemo abantu 18 ngo ariko na M23 yatakaje. Ayo makuru turayashaka uko yuzuye yose. Yes, ni imirwano ikomeye cyane, ubona ko rwose nagiye mbona n'amasasu, nagiye mbona ku mbuga nkoranyambaga bagenda bagaragaza uko byari byifashe. Ubona ko ari imirwano yari ikomeye, ntituvuga ngo yari ikomeye, yari ikomeye ku rwego rwo hejuru, dore ko batangiye mu masaha y'11:00, ariko noneho igitangaje dore ko iyi mirwano M23 naho ariyo yagabye ibitero. M23 niyo yagabye ibitero? Nyuma yuko yari imaze iminsi igabwaho ibitero rwose ahantu za Matembe ndetse n'aho bita Zakatwe ndetse n'ahandi mu bice bigiye bitandukanye, M23 rero ngo muri iki gitondo cya 10:00 rwose niho yabyutse ijyaho bita Kase, mbere ko hari ibirindiro bya FARDC babasha kuba barwana ku rwego rwo hejuru, dore ko barwanaga rwose inkundura M23 kugira ngo ibakure muri iyi defense, aho mu by'ukuri ngo habashije kuba hagwa abasirikare batari bake ba FARDC, nubwo na M23 bavuga ko haguye abasirikare 4 ariko ayo M23 yo ikabivuga ko rwose nta makuru atariyo kuko bagenda babitangaza abari ku rugamba. Ariko nyine abaturage bagenda babikurikirana bakatugira ko nyine nta usangira n'udakoramo n'abasirikare ba M23 bashobora kuba harashwemo 4 ngo bitewe n'uko babonye ngo hari imodoka zijyanye abasirikare ngo zisubire inyuma zivuye ahangaha imirwano yari kubera, nyamara ngo ari imodoka za M23 bagakeka yuko rero ngo bashobora kuba ari abasirikare ba M23 barashwe, nubwo nta wari uri kubihamya 100%, ariko bakaba bavuga yuko abaturage bagera muri abasirikare bagera muri 4 nibo bashobora kuba babuze bahaburiye ubuzima, aho bavuga ko mu ruhande rwa FARDC ko bashobora kuba bageze muri 18 ariko ubona ko imibare ishobora kwiyongera bitewe n'uko rwose hari ibintu byari bisa nkaho bikomeye cyane, dore ko byanarangiye n'ubundi ahangaha Kase M23 ikose FARDC ikura muri iyi Kase ndetse na defense barimo ibasha kuba yayikuramo. Yes, mutwemerere tubasuhuze, tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi b'Ibigwi TV. Kumara natwe makuru akomeye abarebana n'umutekano, ubutabera, politike na diplomasi. Jérôme Munyentwari muri studio. Tugarutse nanone kugira ngo tubane namwe mu makuru arebana n'umutekano uva mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikomeje kuzamba hagati ya M23 ndetse na FARDC, kuko imirwano yo irakomeje, nubwo hariho cessez-le-feu cyangwa se
agahenge kaje kuburizwamo urebye mu cyayenge nubwo mu mapuro kabakanditsemo ko katangiye ye murabyibuka ko bavuga ko katangiye ku itariki enye z'ukwa munana ariko saho bigeze bimeze bite muri neo kimirwano iri hirya hino hepfo ruguru muduko cyangwa mu gitondo satana nimugoroba rero kubera ko mwakanze subscribe na notification ibintu byose ukabigenda neza nta kuranzika cyangwa se kuranzukura kigano cyose tugishyiraho muhita mukibona America Asia Oceania Uburayi na Afrika turabasuhuje cyane by'umwihariko twisuhurije cyane abantu bari hariya ikinchasa batwereka ko rwose hariya zagombe baba badukurikiye cyane za matadaho ngaho ku cyambo hanyuma rero namwe muri hano igoma mwumvura urimi rw'ikinyarwanda ni ahanyo kugira ngo mujye mutega amatwi ahava amakuru yimpamo kubigwi TV online tikumwe rero na bwana sina makosa misenguhi kaze kugira ngo twanzike asante sana wakoze cyane asante sana turahera ikinigi muri masisi M23 na FRDC bamaze kuba bitereka bararwana rubura gica aba coalition baburizwa basubizwa inyuma bwo ku ruhande rwa guverinoma hitwa Busumba ni muri Masisi hafatiwe umusirikare wa FDC wari ntasi igambanira M23 mu baturage abanga uyu nguyu nta kindi yakoraga avuga ati dore urabona bari yabarwana ntacyo barwanira mwe kuzya mubumva mubayoboka kuko rwose nabanze ibigihugu ibintu nk'ibyo ngibyo ngo rero ngo bamaze kumucakira avuga ati reka dukure urumampfu mu ngano hanyuma zakase hariya muri Rubero guhera mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri habyukiye imirwano ikanganye cyane yaguyemo abantu 18 bo ku ruhande rwa coalition ubwo n'indwanyi 23 seyo yatakaje bangahe ko nabo imibare yatugezeho muraje mu byumve neza cyane imikenke muri Fizi aho ngaho ni hari mu minembwe nyine birumvikana hagejejwe abasirikare benshi ba FRDC bagiye guhangana na twirwaneho ya Colonel Makanika aho ngaho ari muri Kivu yepfo rero mwabibonye ko hari nabo bafashe batangira kuba rigota cyangwa se kubabohera amaboko inyuma Zabukavu mu mugi hariya rero ikintu muri Kivu yepfo ikintu cy'icyobani cyose mu gihe bitegura ko M23 yaba iri kwerekeza muri uyu mugi nyuma yo guhuza imbaraga na twirwaneho ya Colonel Rukunda Michel cyangwa se Makanika yewe na Kamasanda Kize za Bukombo angari muri Rucuru nyuma yuko ikomeje guhigisha uruhindu FDLR abaturage batangiye guhungira muri aka gace ka Bukombo niho bari guhungira mu gihe M23 ikomeje guhigaza FDLR urumva ko abaturage ni kwa kuri avanga aho inzovu ebyiri zirwaniye ibyatsi birahazaharira naho inkuru nyamukuru dufite rero ibintu byakomeye hano mu mujyi wa Goma muri uyu mujyi wa Goma byakomeye byahereye mu ba generali n'abakoloneri icyo bani cyose ku ngabo z'igihugu ubu batangiye no guhungisha abagore n'imiryango yabo ibyo bintu bihatse iki naye he makuru abiri inyuma ese umuturage amerewate muri uriya mujyi aho n'abakomando batangiye gushya ubwoba bavuga bati ibi ntabwo biza koroha reka twihungire twihungishirize imiryango yacu ahantu hari abri cyangwa se ubwugamo buzima aho kose zizabukavu bari kwerekezamo kandi tumaze kubabwira buryo ki n'abaturage baho nabo bafite icyo cyuko iyo M23 ishobora kuhataka kubera yuko barakeka ko yifatanyije na twirwaneho ya Makanika ibyo ni ibiki sina makosa karibu cyane muri studio nubwo uri on distance yongiye muri neo muri Republika Demokratike ya Kongo tubwire uko ibintu bimeze urategekaho duhera cyangwa se twe dutegeke ibintu nibibiri Yashakamanda nashimira rwose abakunzi b'ibitivi aho baherereye hose yaba arabari muri Kongo mu Rwanda ndetse na ku mugana y'Uburayi ubwo na Amerika na Aziya hose tugenda twasoza ko bagenda badukurikirana ndetse batubwira ko bagenda rwose bashimishwa n'amakuru tugenda tubagezaho yego twahera ahanda rwose muri Masisi mbere yuko dutangira abo bantu basuhuze gukoresha amazina yabo ubundi ntubaze amazina bamwe n'abamwuzi bamwe n'abambaze rwose hayo ngo bita Provi ya Colorado agenda dukurikira akabaho bita Andrada naba rwose Colorado akabaho bita Uruma rwose aba Canada baje banakuntumaho rwose ubona ko rwose ni benshi cyane bagenda badukurikirana hari abari Arizona hari abari mu Bubiligi bagenda rwose batubwira ati turabakurikira gatanu kuri gatanu ubona ko rwose tubateye yambo rwose n'abantu b'abagabo asante waruvuze rero dutangire he Yes, kaduhere anga rwose muri Masisi duhere rwose anga mu nkengero za Rubaya ngo ndavuga hazakinigi ndetse na za Kibabi
aho rwose kuhera mu masaha y'isaha 11 z'igitondo haba imirwano navuga ko rwose yari imirwano yari igamije kugira ngo FARDC ndetse n'abazarendo yeho na kwarisho de ko n'abarundi bamaze kugizwa ahangaha nyuma yuko bari barakubiswe bakajyanwa mu bice bigiye bitandukanye ariko by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo urama cyito naho naho byarugutse rwose ari imirwano ikomeye cyane ubwo iyi coalition ya FARDC bashaka kugibabagira ngo binjire rubaya ariko baturutse ahangaha rwose za Kibabi ubwo bari baturutse ahangaha rwose za Kinigi Kinigi na Kibabi birahura yes kinuwa ngo Kinigi uva Kinigi uje ushaka kwinjira muri rubaya uwinjira muri ahangaha Kibabi aha Kibabi abantu bahazi neza cyane uva hano Kibabi winjira bitazagacihende ahangaha rwose ni kumugezi wa mumba wamaze kwinjira rubaya deja ubona ko ari abashaka kwinjira na kugira ngo barebe ko rwose irubaya bayikuramo dore ko irubaya ikomeje kugenda navuga iba rya ahantu bitewe nuko bayikuwemo n'uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda uyikontrola rwose navuga ko hamaze n'igihe rwose navuga rwose uyu mutwe uhayoboye iyi mirwano rero ikaba yatumye rwose M23 nayo iba nkaho ari iba maso dore ko rwose nubwo bari hariya ubona ko rwose abasirikare babashizeho ubona ko ubwirinzi babushizeho ariko ubona ko rwose FARDC nayo ikomeje kugenda ikora ibishoboka byose kugira ngo irebe ko yabagabo ibitero irebe ko yakugera isantere nubwo ikomeje kugenda bigorana barwanye rero nubwo batabashe kuba resista igihe kirekire dore ko barwanye hafi amasaha agera muri abiri n'igice ariko mu by'ukuri M23 ikangira ikabakubita ndetse ikabasubiza inyuma aho bita zakaniro ndetse n'abarenza aho ngaho dore ko muri ibi bice bya zakaniro ubu usanga ariho bakunda kwitekera cyangwa se kwiyungukanya bagira ngo barebe uburyo baza kurasa M23 ahangaha muri rubaya ni mu gihe M23 nyuma yo kubakubita ntabwo yageze bakurikirana aha muri zakaniro ahubwo yongeye kugaruka ahangaha rwose rubaya mu centre ubona ko muje kuri ayo mirwano ikomeje kugenda navuga ifata imisura dore ko FARDC ndetse n'abazarendo naho amakuru tumaze kumenya ni uko mwabira bice FARDC yazanye abasirikare benshi cyane bari kugwa hariya rwose navuga za masisi dore ko hari akabuga k'indege bagenda bakoresha za reporteri kugira ngo rwose babe bagwiza umubare w'abasirikare wo kuba bahangana n'ayo 23 hano muri masisi nyuma yuko rero abasirikare bagiye bazanwa bitewe nuko wenda inzira y'ubutaka yo ntabwo byakunda bitewe ko umuhanda Goma Mushaki Matanda ugafata Bihambwe umanuka Masisi zone uyu muhanda M23 yarawufunze ubwo rero bakabona ko batakoresha ubutaka ngo bazagereyo usibye gukoresha izere ku rutere rwose zigenda zibatunda dore ko rwose izere ku rutere zahawe rwose akazi ko kugeza bamanura bamara kuba benshi noneho bakabona kuba bagaba ibitero kuri M23 aha ngaha muri Masisi ubona ko ariko bari no kugenza rero aha ngaha rwose ubona ko bari bagerageje kuba bagaba ibitero dore ko niyo batubwiye ko n'abarundi bari barimo nyuma yuko twari tumaze igihe twumva izo bazarendo ndetse na FARDC ariko basa nk'aho bari kurwana bonyine yego ariko bitewe n'uko n'aba barundi nabo bamaze kuba bagezwe hariya nabo batangiriye kuba bijandika muri iyi mirwano ikomeje kugenda ihanganisha impande zombi yaba ari uruhande rwa FARDC ndetse n'abambari bayo utinyewe na M23 ubu rero bakaba batubwira ko rwose ahangaha za Kinigi M23 yongeye kubakubita nyamara tubabwire yuko M23 yari yarabakubise yarabaregeje za Kinigi ndetse na za Kaniro yewe yarabajyanye kubona ko rwose nta batari begereye iyi Masisi cyangwa se iyi Rubaya kuko bari barabatayo hirya za Gatoyi na za Ruki ariko ubona ko nyine bagiye kugaruka aha ngaha za Rubaya abagize za Ngungu abari bararenze za Ngungu bagaruka hano za Ngungu mu centre ubona ko nyine mu nkengero ya centre ya Ngungu ndetse na centre ya Rubaya hakirimo wazarendo nwese ibyo bice byose nuvuga ngo usibye kuba barimo bavangavanze na M23 yahafashe cyangwa hari agace bihariye akandi M23 kabita shobora gukandagiramo hanyuma bakajya bagaba ibitero baturutsa yes nuvuga ngo ubwenda nk'urugero M23 aka gace ka Kanero yari yarabakubise yabakuyemo baramanutse bitazabugaho ndetse na za Ngungu no mu bice bindi bikiri bitandukanye n'aha za Kinigi bari barakubise baragiye hirya aho bita za Ruki ariko M23 bitewe n'uko yagarutse isubira iragaruka mu centre ya Rubaya ntiyakomeza kuba iyo hirya mu giturage bongeye kugaruka rwose muri iki giturage ubona ko ariho bari kugera hanagaba ibitero baturutse baza ahangaha mu nkengero za centre ya Rubaya ubona ko rero ariyo mpamvu M23 nayo isabwa navuga imbaraga zidasanzwe cyangwa se isaba kuba yagaba ibitero noneho nayo ikaba yakwirukanka
kuri iyi FRDC ndetse na Wazalendo bakomeje kugenda bayigabaho ibitero umunsi ku munsi ahangaha mu ngengero z'iyi centre yabaye. Iyi centre yabaye mu by'ukuri ubona ko aya mabuye y'agaciro ari ahangaha akomeje kugenda aravuga atuma FRDC ndetse n'abambari bayo badasinzira, dore ko nabo bahariraga cyane nyuma y'uko rero bahanyazwe ntabwo bigeze babyakira cyangwa se ngo babyishimire, ariyo mpamvu ubona nabo bakomeje kugenda navuga bagaba ibitero buri munsi kugira ngo barebe yuko iyi centre ya Rubaya bayigarura M23 bakabaye kuvamo, nubwo bigoye mu by'ukuri kugira ngo umuntu abe yaragukuye mu centre kugira ngo uzagaruke uyimukuremo kandi yarayigukuye mara gusanzemo biba bigoye cyane. Ubona ko rero banavuga ko ku ruhande rwa FRDC ndetse n'abambari bayo bagifite umukoro ukomeye cyane wo kugira ngo bazakure M23 muri centre ya Rubaya mu by'ukuri. Akaba ari na centre mu by'ukuri twavuga kiri ahantu heza, dore ko ahantu hanini hayo ari mu misozi, ubwo turavuga hejuru aho bita kwa Rutivumbura, aho bita mu Gakombe, aho bita ku Modeli, ubona ko ari ahantu h'imisozi cyane, ubona ko ahantu nyine ha navuga mu kibaya cy'isantire ubona ko ari hatoya paraporo yahegutse, navuga ko ari hejuru, ubona ko ariyo mpamvu bishobora no kuzagorana kugira ngo FRDC ibashe kuba yakura M23 muri isantire ya Rubaya. Mu by'ukuri twavuga ko ikungahaye ku mabuye y'agaciro ahangaha. None ibyo babyita kuhisumasuma, bakomeje kuhisumasuma, bibaye kenshi, bibaye kera. Ibi niba bikomeza M23 ikaba yarafashe ibyo bice by'icyaro byigira hirya ikabivamo ikagaruka mu isantire igacungiraho, bakaba bibereye hafi bafite ariyeri base, ntabwo bishobora kuzarangira utwo dutero shuma dushigeshe M23 ikavamo muri ayo mabuye y'agaciro. Biragoye kuko M23 nasanga rwose angahe isa naho yashyizemo abasirikare benshi cyane, ugasanga muri Bihambwe yashyize abandi, ugasanga rwose bitaza mu Bufaransa naho M23 irahari, ugasanga mu by'ukuri kugira ngo bazatakaze iyi centre ya Rubaya ni ibintu navuga ko bigoye cyane, kuko ubona ko nabo bamaze kwitegura kandi ubona ko naho ari n'ahantu h'ingenzi cyane, dore ko iyi centre bakubwira ko kugira ngo bafate Masisi zone bafata iyi centre ya Rubaya kuko ubona ko ari ikomeye muri iyi Rubaya kubera aya mabuye y'agaciro agenda acukurwa ahangaha. So ubwo rero no gutegereza tukareba yuko wenda FRDC bashobora kuzinyara mu isonzo n'abambari bayo bakaba bagerageza, nubwo bikomeje kugenda bigorana kuko turebye imbaraga za FRDC ndetse n'abambari bayo tubona mu by'ukuri nta bushobozi bafite bwo kuba bakura M23 ahangaha muri iyi Rubaya. Nuko bimeze, ubwo rero igitero cyasubijwe inyuma, nibyo? Yesu, igitero cyasubijwe inyuma ahangaha za Kinigi ndetse n'ahangaha mu nkengero za Rubaya aho bita Kibabi. Ubu ngubu hari ituze, hari umutekano usibye nyine aha za Kaniro, navuga ko birukagiye, ubona ko abaturage ari bo baba bakomeje kugenda bagorwa, dore mu bungubu iyo bakubiswe rwose ikintu bakurikizaho ni ukujya mu baturage bakabambura utwo bafite twose, bitewe n'uko ku rugamba baba bakubiswe n'ikimwaro cyinshi, ugasanga bari kujya kumwarira muri aba baturage bahangaha za Kaniro niba na za Rugabo muri rusange. Impande zombi zatakaje iki mu bikoresho no mu bantu? Yes, ntabwo turamenya ibyo babashije kuba batakaje, kuko abaturage akenshi abantu bagenda baduha amakuru, ubona ko abaturage bahari nta kintu bigeze babitangazaho usibye societe civile yaho nyine yatangaje ko M23 yabashije kubasubije inyuma iyi koalisiyo, ariko iyo ugiye mu byo batakaje abo bikoresho cyangwa se abasirikare ubona ko ntacyo bigeze babitangazaho mu by'ukuri, ntacyo batangaje. Za Busumba niho tunyarukiye, Busumba aho ngaho nanone ni Masisi, ubwo ni muri izo nce hafi aho hafatiwe umusirikare wa FRDC wari intasi igambanira M23. Icyo gikorwa cyo cyagenze gite, ni operation nambushe se cyangwa ni imirwano yabanje? Yes, ntabwo ari imirwano yabaye, kuko ahangaha za Busumba ubwo yadufate za monasteri aho bita za Nyange, aho bita rwose mwa biriya bice byose navuga bigiye bitandukanye, za Kibarizo ugafata za Kirumbu ugafata hakurya za Kinyamatembe ugafata Ryagoro ugafata turiya duce, ubwo ndavuga za Butumba Rurungi, ibi bice byose M23 arabifite, kuko rero bavuga ngo barwaniye Busumba aho ntabwo bahari kuko babataye kure, bari iyo hakurya za Cyogero ndetse no mu nkengero zaho ndetse n'aho bita za Busoro. So ubona ko rero mu by'ukuri uyu mugabo kuba yafashwe ni umugabo ngo rwose wakoranaga hafi cyane no bita General Autoproclamé Jean Marie, ubwo ngubwo ntajya mwumva General. Uyu rwose akaba ari umuzarendo uzwi hariya cyane, dore ko na idikotaze zabaga muri ya cyane hafi ya za Nyange M23 yabashije kuba yazishwanyaguza iraje twika rwose ahungira epfo za Kinyana. Ubona ko rero mu by'ukuri uyu mugabo ngo nagendaga atanga amakuru mu by'ukuri hano muri aha za Busumba, hakaba hari rwose umuhungu wa Erasto navuga ko usa naho kuriye uko defense za hariya aho bita Pepe. Hari umuhungu wa Erasto murumuna wa Brigadier General Gaceri.
witwa Pepe. Uyu nguyu akaba ari wafashe gose uyu mugabo uzwi ku zina rya Mutuyimana. Aha, yafashe Mutuyimana. Niwe afite petiki? Oui. Uwe Pepe afite petiki? Uyu Pepe twavuga kari use nka kuri ruko defense za hariya. Nta Pepe baba afite hariya. Oya bangabare aburya kubera nyine baba tarabashirikira ibujuri byangombwa bari ntana abari ba ntabamutekano. Bari gwe kujya ngo ahita abahereza amapeti. Ubona ko rero rwose Mutuyimana ari ahangaha rwose ni mujye ashinjwa rwose muzi ko twatangaje no muri iminsi yashize ahangaha rwose zakibariza ko hari umugabo wabashije kuba yacibwa umutwe. Ndetse akaboneka umutwe igihimbira cye kikabura bikaba binavuga ko rwose uyu Mutuyimana ari ushobora kuba haranamugambaniye avuga ko akorana na M23. Ubona ko uyu mugabo akaba yamaze gufatwa nyuma y'uko rwose navuga ko uyu mugabo ngo yarazwiho kuba yarapiye inka z'abaturage ubwo ewazarendo ubwo abo bitaga ba Inyasi ndetse n'abo ba Jamari babaga aha ngaha zabusumba ndetse na hariya za Nyange. Nyuma y'uko rero M23 yigaruye biriya bice yagumye hariya rwose nubwo M23 itabashije kuba yabimudoza ariko yakomeje kugenda imukurikiranira hafi kugeza rero ubwo afashwe rwose aho basanze rwose ngo ari umugambanyi ukomeye cyane ngo ndetse yagendaga abwira abaturage yuko batagombye kumvira M23 bagomba kwigandira cyangwa se kubigande kuri M23 kuko ngo baba batagomba kwemera kuba bayoborwa na M23. Yari umucengeza amatwara ubu ku ruhande rwa yari umucengeza amatwara ariko nanone akaba yagendaga atanga amakuru nyine ku mwanzi wa M23 ubwo turavuga wazarendo ndetse na FARDC. Uyu mugabo rero mu by'ukuri kuba akuba yamaze gufatwa ubu ngubu rwose ngo akaba yari ibusumba kwa Pepe aho ari gukurikiranwa rwose agenda abazwa ibibazo navuga by'ibanze kugira ngo niba ari uguhanwa wenda hanwe cyangwa se niba hari ibindi birakurikiraho bije gukurikiraho hanyuma ariko mu by'ukuri ubona ko yamaze kuba afatwa hariya rwose ubona azabusumba. Ni muri gahunda nyine ya M23 kugenda ikora amasuku mu bice bigiye bitandukanye inagenda ireba abafatanya bikorwa ba FARDC ndetse n'abazarendo bagenda nabo babata mu mvuto nkuko bivugwa. Ubona ko rero hariya na uyu mugabo nawe niwe wari ugezweho aho abantu biteze yuko ashobora no kuba yatanga abandi agenda akorana nawe dore ko bavuga yuko kano kazi utagakora uri wenyine muri navuga muri axe navuga irimo umuntu musa nkaho muhanganye. Ubona ko rero abantu bagitegereje yuko wenda hari abandi ashobora kuba yatangaza ariko abantu bakanagira ubwoba yuko wenda ashobora kuba afite n'abantu wenda batavuga rumwe cyangwa se babanzi be ashobora kuba yavuga ko bakorana nabo bakaba nabo babigenderamo ariho abaturage bari kugenda bavuga ngo M23 ishugomba gushyiramo ubushishozi bwinshi cyane kugira ngo barebe ko ntawe yabasha kuba yatanga nyamara ari ukumugambanira muri rusange. Uyu mugabo rero akaba ari angaha busumba aho yamaze kuba agwa mu maboko ataraye muri rusange. Nizere ko ariko batahita bamugiyotina da ku giyotina urabyumva ndabyumva yarahari ari gukurikiranwa rwose arahari ubona ko rwose nta kibazo afite ubona ko bakimushakamo amakuru ubona ko aricyo kiraje inshinga M23 ubwo ntibarangiza kuyamukuramo bakamunyuza iryoya. Oya biragoye kuko M23 ibi bintu rwose abantu abazi tuzi abantu benshi bagiye bagenda bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bafatwa mubaza rendo bagafatwa na M23 bakabafunga ubundi bakabigisha yaba ari ukeneye kuba umusirikare akamusirikare yaba ari ukeneye kuba umuturage agasubizwa mu buzima busanzwe. Iyi mico wenda kuri M23 ntago bayizi ikereka wenda ari rwangenda ariko icyo yo kuba bafata umuturage cyangwa se usanzwe bahanganye nawe bakaba bamunyuza iyi mico ntago bayibaziho cyane ntago bayizwiho. Reka dukubite tubangura ubwo turanyarukira tugeze kase yahitwa kase ni muri Rubero uratubwira uburyo ikiguhera mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tayike byiri nyine hadukiye imirwano wo kagira imana yo ngikanganye cyane ngo yakuyemo abantu 18 ngariko na M23 yatakaje ayo makuru turayashaka kuko yuzuye yose. Yes, ni imirwano ikomeye cyane ubona ko rwose nagiye mbona n'amasasu nagiye mbona ku mbuga nkoranyambaga bagenda bagaragaza uko byari byifashe ubona ko ari imirwano yarikomeye tuvuga ngo yarikomeye ku rwego rwo hejuru dore ko batangiye mu masaha y'i saa 11 ariko nari gitangaje dore ko iyi mirwano M23 naho ariyo yagabye ibitero. M23 niyo yagabye ibitero nyuma y'uko yari imaze iminsi igabwaho ibitero rwose aha za Matembe ndetse n'aho bita za Katwe ndetse n'ahandi mu bice bigiye bitandukanye. M23 rero ngo muri iki gitondo cya saa 11 rwose niho yabyutse igihe bita kase dore ko hari ibirindiro za FARDC babasha kuba barwana ku rwego rwo hejuru dore ko barwanaga rwose
si nkundura e 23 yange bakure muri defense aho mu byukuri ngo habashije kuba hagwa abasirikare batari bacya ba FARDC nubwo na 23 bavuga ko haguye abasirikare bane ariko ari 23 yo ikabivuga ko rwose ngaba kura atari yo kuko bagenda babitangaza abari ku rugamba ariko nyina abaturage bagenda babikurikirana bakatugira ko nyine nta usangira no dakoramo n'abasirikare ba 23 ngo bashobora ko harashwemo bane ngo bitewe nuko babonye ngo hari imodoka zijyanye abasirikare ngo zisubiye inyuma zivuye ahanga imirwano ari kubera nyamara ngo ari imodoka za 23 bagakeka yuko rero ngo bashobora kuba ari abasirikare ba 23 barashwe nubwo ntawe ari kubihamya ijana ku ijana ariko bakaba bavuga yuko abaturage bagera muri abasirikare bagera muri bane nero bashobora kuba babuze bahaburi buzima aho bavuga ko mu ruhande rwa FARDC ngo bashobora kuba bageze muri 18 ariko ubona ko imibare ishobora kwiyongera bitewe nuko rwose ari ibintu byaritsa nkaho bikomeye cyane dore ko byanarangiye n'ubundi ahangaha kase M23 ikose FARDC ikura muri ikase ndetse na defense barimo ibasha kuba yayikuramo ejo bundi mu itangazo rya Lawrence Kanyuka hashyize hagaragara bagaragaza ko batarebwa n'imyanzuro ya Rwanda n'agahenge kari hagati y'u Rwanda na Congo kamwe urabizi nyine biri abagenda bumvikanaho mu Rwanda tutangiye no kuvuga ruti turabona bitazashyirwa mu bikorwa nako bitazashyirwa mu bikorwa nta nicyo bizatanga kubera yuko igisubizo nyacyo kizaboneka ruko Congo iganire na M23 kandi ikibazo cya M23 bati i Rwanda nitwigeze tubiganiraho nyamuneka aho ngahubwo nari ntandukiriye ariko muri iryo tangazo rya Lawrence Kanyuka umuvugizi wa politiki wa M23 AFC yari yatangaje ko bo batarebwa nako gahenge kuko batakagizemo uruhare aravuga ati ahubwo twebwe twashyizeho agahenge agahera mu matariki ni bari tariki 3 z'ukwa 7 2023 ko akaba ari agahenge bafatiye i Rwanda ubwo birumvikana bagiye i Rwanda baganira n'umuhuza ariko bo nyine akaba ari agahenge bita unilateral apana bilateral katumvikanweho n'abantu babiri bahanganye bati ako niko turimo kubahiriza kugeza n'ubu kuko ntidushaka imirwano keretse niba dutera tuzirwanaho none byarangiye nabo batangiye kugaba ibitero bikomeye ariko ukabona ko nabo bari kubikora mu buryo bwo kwiyimura bitewe n'uko bari bamaze iminsi igera muri 3 rwose FARDC ibagabaho ibitero nta gusiba bakavuga ati rero natwe rwose nyuma y'uko bavuze ko rwose ngo hashyizweho agahenge ariko kakagenda navuga katubahirizwa yaba ari FARDC ndetse n'abambari bayo aho bavuze ati natwe rero icyo tugiye gukora ni ukwitabara ntabwo tuzakomeza kugenda tugabwaho ibitero umunsi ku munsi turebera atavuga natwe tugomba kugira nicyo dukora tukirwanaho ubona ko mu by'ukuri ahangaha bita kase byarangiye M23 aka gakira ke ikigaruriye dore ko rwose irimo twavuga ko ingo iri muri birometero 50 kugira ngo ugere Rubero ku zone ubona ko rero noneho mu by'ukuri bashobora kuba bakomeza kwakiserera bagira ngo barebe ko bakunyura noneho ahangaha ku zone ya Rubero abona ko abasirikare ba FARDC benshi rero ngo bari bari muri ahangaha muri kase barashwe ku rwego rukomeye bikagira n'igihe uwari uyoboye urugamba agira igihe akaba byati rwose nimuve mu rwose mugende babyatumye rero M23 hano gace ibasha kuba yakigarurira bitewe n'uko FARDC yari imaze kuba yakwatswaho igitutu ndetse ikubiswa n'ikibatsi ibasha kuba rwose iva muri aka gace ka kase aho rwose ubona ko ibintu bitabashije kuba byorohera FARDC ubona ko mu by'ukuri FARDC muri aka gace ntabwo twavuga ko ibintu byayibereye byiza n'akana gatoya bitewe n'iki bitewe n'uko M23 ikomeje kugenda ikubita M23 ikomeje kugenda navuga irirukaho umunsi ku munsi ahantu rero bita Katwa ndetse no bita Kasinga ndetse n'abita Matembe ndetse n'abita Katwa n'uduce twose ubona ko tumaze kwigarwa na M23 mu gihe twari tumaze iminsi dufitwe na FARDC ndetse n'abambari bayo ubona rero ko ahari navuga ko ahari hatahiwe ari aho bita Kase ubona ko rero ngo na FARDC nayo yabashije kuba yavamo ndetse M23 ikaba yamaze kuba yasesekaramo ubona ko ishobora no kuba yakomerezaho mu gihe runaka urakoze cyane ubwo ni uvuga ngo M23 nayo muri kugaba itero yisha agahenge yishyiriyeho yo ubwayo yese ntabwo twavuga ko yishe agahenge yishyiriyeho ubwayo kuko ako gahenge ntabwo yigeze ishyiraho ko ntabwo ajya gushyiraho ako gahenge ntabwo yari ihari yo ndavuga ko yishyiriyeho ko mu 2023 yese ntabwo twavuga ngo niyo yagasizeho kuko yiba yaragasizeho ntabwo tujya tubona kenshi igenda igaba ibitero kuri FARDC n'abambari bayo
ahubwo bona gahenge gahabwa gaciro araka araka leta Kongo ndetse na leta Rwanda bavuga ko bagiye bashyiraho agahenge aho gasanga nyine 23 kugira ko gahenge ita itakazi yuko ibi biganiriro niyo byabereye itari hari bitayireba bireba ababikoze ariko avuga ati wenda bitewe na situation yari nibadereza ku gahenge natwe tuzakabahereza ariko niba turasaho natwe tuzabarasaho ubona ko nyine 23 kubiri gukora ibi bintu nuko nyine na FARDC itigeze ibanira ikomeza kugenda igabaho ibitero umunsi ku munsi kandi nawe wareba ari wowe hagwa kwishimira kuba wanagwaho ibitero umunsi ku munsi ubu barebera rwose ntacyo ukora ubona ko 23 nako bikora no kugira ngo yicahire FARDC yereke nako ihari nubwo mu byukuri kabaje kugenda na bwa FARDC bigora aha ngaha rwose ubona ko rero imirwano yari remereye cyane mu byukuri sinzi wenda niba ubu ngubu usabye ko yabashije kuba yatwekera ariko ubona ko mu masaha imbere FARDC ishobora kuba yagira gutya nanone kongera kuba yagaruka ikaba yagabanayo ibitero ikareba ko wenda yasubiza M23 angaza kirumba ndetse na za Kayina wino byanayikundira ikaba yanagira za Kanyabayonga nubwo bigoye muri rusange. Urakoze cyane. Nyemera rero tumanuke muri imikenke aho ngaho ni muri Fizi uraza kumbwira nene naho bita Minembwe simbizi ntabumba amazi neza aha rero hagejejwe abasirikare benshi cyane ba FARDC aba bagiye guhangana na twirwaneho ya Colonel Makanika iyo mirwano turayikizwa n'iki noneho iyi mirwano ishobora kuba rwose ishobora gufata indi sura bitewe rwose no kubona twirwaneho nayo ntabwo yoroshye naka na gatoya yabari na FARDC yamaze kugerezayo abasirikare benshi cyane bitazamikenye ubona ko zamikenyere baberekera ahangaha muri Hope Plateau ubu ndavuga ahangaza za Rurambo ndetse n'ahangaha nyine muri Minembwe Centre ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye ubona ko mu by'ukuri ngo bafashe hasi hejuru nyuma y'uko rwose uyu mutwe uwa twirwaneho nawe ubarizwa navuga mu ishyaka rya Alliance Fleuve Congo ariryo shyaka na M23 barizwamo ubona ko bavuga ati rero kuba twahiga M23 twirwanaho iyo tugasa naho tuyirebera izuba nabyo ngo ntacyo twaba dukoze ubona ko rero bavuga ko iyi twirwana igiramuga igize imbaraga ishobora kuba yakubita Kivu y'amajyepfo M23 nayo igakubita Kivu y'amajyaruguru noneho bagasa nkaho bavira indi imwe FARDC ndetse n'abambari bayo ubona ko rero nkaza kenya muri ho hamaze kuhagirwa abasirikare benshi cyane ubona ko ibintu nabonye byatangiye gufata indi sura abantu bo mu bice bigiye bitandukanye bo byahangaha batangiye kugenda bahunga bamanuka rwose ahangaha rwose za Fize mu centre abandi baza za Bukavu nyuma y'uko rero bamaze kumenya ko M23 Pluto twirwaneho igiye kuba yagabwaho ibitero simusiga ibigabwaho na FARDC ibi ni ukuvuga ati rero n'ibi bintu bigiye kuba biragaragara yuko mu minsi iri imbere araba ari umuriro ariyo mpamvu rero ubona ko naho zamikenye rwose amasasu ari kujya agirirwa ari kuraswa ariko twakurikira turi kumviriza bakatubwira yuko ngo ari abasirikare ba FARDC ari kugenda rwose ari gukora icyo bita koza imbunda cyangwa se kureba imbunda zabo nimba zizigutse neza kugira ngo mutazabasha kuba zabatenguha ubwo bazabinjiye mu gikorwa nyiriza ubu urumva ko rero ahangaha naho ntabwo uri buze kuba byorohera uyu mutwe bonavuga ukuriwe no bita Makanika mu by'ukuri nubwo nawe wihagazeho kuko igihe bagerageje kuba bavugabaho ibitero ntabwo bigeze bahirwa nabyo ubona ko rero ariyo mpamvu ubona ko ari gukoresha ibishoboka byose kugira ngo rwose uyu mutwe nawo barebe ko bawutsinsura ubwo ndavuga ku ruhande rwa FARDC ariko nayo iyo bakakugira ko yiteguye bakakugira ngo ndetse ifite n'izindi mbaraga itaratangaza ngo zavuye hehe zishobora kuba zayigwa mu bitugu zikaba zayifasha guhangana n'iyi leta Kinshasa ubwo ndavuga n'abasirikare ba Congo FARDC ubona ko rihangaza zamikenke n'ibi ntangaza Minembwe ivumbi rishobora kuba ryagiye gutumuka mu minsi iri imbere bitewe n'urugamba ruremereye bari gutegura ahangaha muri Kivu y'amajyepfo abaturage nabo batangiye kuva muri aha za Minembwe ndetse n'ahangaha navuga za Rurambo ndetse n'ahangaha za Mikenke ubona ko bavuga ko igihe urugamba ruzabarwa rwose atari cyo gihe cyo guhunga ahubwo igihe cyo guhunga ari uyu munsi cyangwa se igihe urugamba rutaratangira kuba rwarota muri rusange kuri wahagaragaza ko M23 yamanutseyo bo bakubwira ko rwose ngo M23 ishobora kuba ifitanye imikoranire ya hafi n'uyu mutwe twirwaneho ariko mu by'ukuri ntabwo M23 iragerayo kuko urebye aho M23 iri ukareba niyo twirwaneho iri ni intera ndende ku buryo
tutavuga yuko rwose bahuje imbaraga cyangwa se bari ahantu hegeranye ku buryo bashobora kuba batabarana, wenda nubwo tutabizi bya gisirikare bari bya gisirikare, ariko ntabwo biragaragara cyangwa se wenda ku mpande zabo babe babitangaza yuko bamaze kuba bahura ngo babe bashyira ibyo bapanze mu bikorwa, ku kubona ko bahuriye mu ishyaka rimwe. Atari sana ibyo ni impamvu rembi kubashije nuko hari amakuru ari kuva aho ngaho mu mugi Bukavu, mugi vuyepfo aho ngaho muri mugi wa Bukavu. Urabizi ko uyu mugi wegeranye na Rusizi yo mu Rwanda? Eh, nangeza ngo ntabwo hazi kandi oyagose ndahazi cyane. Wageze yose Bukavu? Ya isantre Bukavu rwose nayigezemo na kandi na santre isa nkaho iri mu musozi, ni santre rwose ari ahantu hahagaze, ni santre ze cyangwa ni umujyi abakire baho baparika amamodoka hafi y'umuhanda ugasanga bari gutanga mu birometero bibiri bari gutaha iwabo. Ni santre cyangwa ni umujyi? Ni umujyi rwose rwose ni umujyi navuga. Uri ahantu hari urebye imiterere yawo iyo imvura yaguye aba ari ibibazo mu by'ukuri, ubona ko ni umujyi ariko umujyi utari ahantu heza mu by'ukuri, wenda nk'uko twavuga Goma y'ahantu mu kibaya, ni umujyi ubona uri ahantu mu musozi mu by'ukuri, ubona ko ntabwo ari ahantu hashamaje hari hakwiriye kuba haba umujyi. Hari ukuntu ugera mu mijyi ukasanga iteye ukuntu, ukibaza utuye umujyi wagize ahantu hageze amahirwe yo kwakira umujyi nk'uyu gute. Ariko aho i Bukavu rero icyo bani cyose ba mugabo yeso ubwo bani bwose ibintu byamaze gucanga abantu bumiwe igihugu cya Kongo cyabanye gito kandi ari kinini. Nimvuga cyabanye gito kandi ari kinini mu byumve muri ubu buryo, kuko urabona abanyabukavu bari guhungira Goma, abigoma bagahungira Bukavu, abiminembwe bagahungira muri Bukavu, abibukavu bagahungira za Baraka. Ubona ikintu byamaze kuba byabacanga mu by'ukuri babuze icyerekezo. Ni nyuma y'uko rwose ahangaha muri Bukavu naho bafite ubwoba bavuga ati FARDC igiye kugaba ibitero mu by'ukuri kuri iyo twirwanaho, ariko se itwirwanaho yabarusha imbaraga ikamanuka ikabamanura ibacuritse muri ahangaha za Bukavu, none twazi baho tuzerekeza he. Ubona ko muri Bukavu naho bamwe batangiye kugenda bayivamo bahunga, ubona ko ubwoba nahari bwinshi cyane. Nagiye mbona abaturage rwose basa nkaho babuze icyerekezo bitewe n'iki, bitewe no kuba iki gihugu mu by'ukuri umutekano wacyo wazambye hirya no hino, ubona ko umutekano ukomeje kugenda ubiyanga. Ubona ko rero muri Bukavu sivyo niki kirakorwa, nyuma y'ubu bwoba bafite ariko nawe ubwoba bwabo ukaba wabuhereza ishingiro, kuko FARDC ndi mwaka igiye kubagaba ibitero simusiga kuri twirwanaho, kandi twirwanaho akenshi twagiye tubona iyigabwa ibitero akenshi kubitiye FARDC itaho bari ugasanga kuyirukaho. Abantu bavuga ati rero sinzi ngo nicyo kirakurikira igihe twirwano yaramuka ibarushije imbaraga ikabamanura hanga za Fizi ndetse n'ahandi mu bindi bice bigiye bitandukanye, ese ngo bakwerekeye he? Ubona ko ari ibibazo nyine bikomeje kugenda biba byinshi ahangaha muri Kivu y'Amajyepfo. None kudakomoje kuri ubwo bwoba n'impamvu bari kuvuga ko ibyihishe inyuma y'uko M23 yaba igiye gufata uyu mujyi ije gufashana, none twirwaneho igahita iboneraho gufata uwo mujyi, ibyo bintu ntabwo wabimenye? Yose ibi bintu nabyo birazwi, urabona ko nyine bazi yuko akenshi bavuze twirwaneho bahita bumva M23 ita bumva twirwaneho, bazi ko ari nk'abana b'impanga. Ubwo rero baravuga ati twirwanaho byashoboka yuko M23 yaza kubaha imbaraga, cyangwa se birashoboka ko M23 yaza ahangaha rwose muri Kivu y'Amajyepfo, dore ko iri no mu nkengero yayo, kuko hariya rwose aho bari mu musozi wa muremure hari hafi hazabwira imana za cyuko bari ni mu nkengero ya Kivu y'Amajyepfo. Bakavuga ati nanone ishobora no kugira gutya rwose ikaba yakwinjiramo, ibintu bikaba byaba bibi ku ruhande rwabo, kandi bakaramuka binjiye muri Bukavu naho byaba bibaye bibi kurushaho. Ariyo mpamvu ubona ko bakomeje kugenda bakora ibishoboka byose kugira ngo barinde uyu mujyi, ariko abaturage bakavuga ati byanyu twarabimenye, imirwanire yanyu turayizi, ni hafi ya ntayo, ntabwo twabiringira kugira ngo dukomeze kugenda tuba ahangaha. Ahubwo icyaba cyiza ni uko twaba twikuriye mw'akacu karenge, ibi bizaba bikaza twe twaravuyemo, ubona ko aribyo mu by'ukuri bikomeje kugenda biranga abaturage bari muri uyu mujyi. Muri uwo mujyi ucyoba ni cyose ubwo biri buze kuba bisobanuka. Aribwo uranyemerera duhita tunyarukira hitwa Bukombo, tugarutse ubwo muri Kivu ya ruguru, ubwo ndagira ngo tunerekeze Igoma muri ya nkuru nyamukuru. Nyuma y'uko M23 ikomeje guhigisha uruhindu FDLR, abaturage batangiye guhungira muri mu gace ka Bukombo. Ese uguhiga FDLR bihurira bite no guhunga kw'abaturage? Nuvuga ko bemera FDLR bagahunga M23?
yese ntabwo twavuga ko abemera FDL bagahunga 23 ahubwo nuko iyo rwose ama operation rwaburamutse rwakakiranye ngo ndavuga ruhande rwa FDL no ruhande rwa 23 ajyamo guhangana bikomeye cyane ahubwo ibari ntambara koko ya nyayo abari ntambara rwose remereye ruta ni ya FRDC dore ko rero nyuma yuko ku munsi weje naho bari bari aho bitazakanyiza kanyangire gose jo haba yo guhiga iz FDL ko nazo nibasha kuba zahangana nayo 23 dore ko ikanyangire ariyo FDL zose zisa nkaho zikusanyirije ibiro byatumye abaturage banga bakanyangire ndetse no mu nkengero zaho babasha kuba bahungira ahangaha bukombo ubona ko bajya bahungira mu nsengero ndetse no mu mashuri byatumye n'abanyeshuri batari kubona ko biga bitewe n'ize mpunzi zabashije kuba hazahahungira abaturutse ahangaha zakanyangire ubona ko rero 23 mu by'ukuri nayo igifite umukoro kugira ngo ihige izi FDL nk'uko yabyihaye mu nshingano zabo kugira ngo babarebe uko abaturage bagira ute abaturage bashobora kuba basubira mu bice byabo ndetse bakaba bakomeza ubuzima bwabo bwa buri munsi iyi operation rero iracyakomeje ntabwo zirahagarara n'uyu munsi bashobora kuba rwose abinya bari kubahiga nubwo nta mirwano yahabaye ubona ko FDL ngo ziri muri aho by'ukuri ibikoresho byazibanye nkeya bitewe nuko ababahaga ibikoresho FRDC batakibona uburyo aho babinyuza kugira ngo bibagereho ubona ko ibyo babasigiye bisa nkaho bikomeje kugenda biba bikeya biri gutuma rero FRDC ibura uburyo hariya yabigezayo ndetse bigatuma izi FDL zicika intege bigatuma zitabasha kurezista ku rugamba ubona ko ariyo mpamvu 23 iri kugenda ibahiga ndetse rimwe na rimwe ikagenda iri gufata bamwe na bamwe igihe amasasu ariko yabashiranye ugasanga ari kugenda batoragura mu giturage muri rusange n'ibyo rero ibyo arucuro ubona ko angaza akanyangira naho bityoroheje naka na gato nyagatoya irucuro muri Kivu y'Amajyaruguru reka turasukire rero mu rwa mukuru wa Kivu ya ruguru aho ngaho ari naho tugiye gusoreza mu nkuru ikomeye cyane icyo cyoba cyo gitegite aho ngaho igoma cyahereye mu mitima y'abafite amanyenyeri kigashegesha ngo ba colonel na ba general bose bari kudagadwa ngo baratinya ko M23 yabacakira ibintu bimeze bite ese ubwo umuturage bimeze bite abantu barimo barahungira hehe abo bagore baba general n'aba colonel barimo barahungira hehe ko numva iyo nkuru nge ntayisobanukiwe neza yese murusha kawa isobanukirwa nyuma yuko rwose FRDC ndetse n'abari bari bafite ubwoba bwinshi cyane bazi yuko M23 ishobora kwinjira muri uyu mujyi wa Goma murako rwose itari mu nkengero itari kure cyane urebye ufashe ibirometero ntabwo ari byinshi cyane bitewe naho bari bitewe na situation barimo ubona ko nyine birumvikana kandi n'ibintu bishobora kuba byagaragarira buri wese bitewe ko uyu mujyi wakomeje kugenda navuga bawegera umunsi ku munsi kuko urebye nk'angaha mu kibaya cya Nyiragongo barimo urebye mu nkengero za Sake barimo urebye nkera ko kuri umusozi wa muremure ni umusozi buname rwose iki kiyaga cya Kivu barimo wagera za Kiruku ntabwo ari kure cyane umanutse ikiyaga rwose gufata umanutse wa Bweremana winjira aho bita ahangaha rwose Goma ni hafi cyane kuko ubu ahangaha ishasha werekera bita nzuru iyi nzuru iri mu nkengero za Goma ahangaha rwose hafi y'inkambi ndabwa burengo wishyura amafaranga 500 y'abakongomani ubu dushyize mu manyarwanda ni nk'ibiceri 300% urumva ni hafi cyane ubona ko ariyo mpamvu rero bafite ubwoba cyane abanyamakoroneri ndetse n'amajenerali barimo bapitakira imwani nkuba n'abandi bakoroneri bagiye batandukanye batangiye guhungisha imiryango yabo bamwe bajya Kinshasa abandi bajya Bukavu abandi bagenda bajya mu zindi ntara zigiye zitandukanye zirimo umutekano ubona ko rero icyoba cyabaye cyinshi cyane ubona ko n'abaturage bavuga ati ese nimba abasirikare batangiye guhungisha imiryango yabo ese koko ntibaba bazi konsinye ihari yuko uyu mujyi ushobora kuba ugiye kugwa mu maboko y'abarwanyi ba 23 ubona rero ko byata ngiye gutuma n'abaturage bagira icyo bakinshi cyane aho byanatumye rero n'abari bafungiwe ahangaha muri gereza twavuga ko bari barakatiwe imyaka myinshi cyane batangiye kugenda batransferwa mu zindi ntara abakatiwe imyaka myinshi cyane babajyanye mu gereza zo mu zindi ntara yego guhera nko ku myaka 10 imyaka 10 kuzamura bagiye bagenda za hangenga abandi bajyana za ndoro abandi bajyana za makara none bagiye bafungwa ku madosiye 23 bagiye batransfera ubona ko nyine ari ubwo babwinshi cyane muri uyu mujyi ubona ko nabo batize mutekano 100% yuko uyu mujyi bawufite ubona ko ariyo mpamvu rero n'imiryango yabo bari kugenda bayihungisha ubwo nyine bari bahungishije imiryango yabo igisigaye nibo bagiye guhunga uyu mujyi ubundi tukaba twaza turi kuvuga ibindi bindi birakaze nuvuga ngo akomoje ku izina General Peter Chirimwami Nkuba akaba ari guverineri
wa Kivu ya ruguru eta dosiyeje uwo nguwo nawe umugore we nabana cyangwa se umuryango muri rusange bo yawuhungishije nse nguwo nabwo umugore cyangwa se umuryango ukunda uba hanga hagwa Kinshasa yo bakinshasa deja ariko urumva umugore ashobora kuba ari Kinshasa ariko afite babyara bano mu mujyi wa Goma afite banyirasenge afite bakuru be mbo urumva rero nk'umuntu ubuze ibiri kuri filide n'ibiri gutegurwa ashobora nabo kuba yababyati nyaboneka mu mukwe mwakanyu karenge kuko bigiye kubera aha hantu atari byiza bitewe nuko amakuru aba yafite ijana ku ijana ubona ko n'imiryango yabo akomeje kugenda navuga bigira ati nyaboneka muve mu nzira ibintu bitaza kuba byazamba mukiri muri uyu mujyi ubona ko uyu mujyi mu by'ukuri ntago biteguye kuba bahugumana hari abakoroneri waba wamenye bahungishije imiryango yabo yes turacyakurikirana amazina yabo turacyakurikirana amazina yabo rwose dushobora kuba twaza kuyatangaza mu kiganiro kiri imbere ariko ubona ko rwose imiryango myinshi yabo yo yatangiye kuba igenda ivamo ubona ko rwose ibintu bitari buze kuba byoroha naka na gatoya nase usibye kwikurikira amakuru ukumva ibiri kuvugwa hari ubwo wagerageje gushaka inkuru nyayo nyirizina iva muri 23 nubwo wenda bacunga miyo mujyi wa Goma bari hafi yaho neza hari inkuru yabo igaragaza ko biteguye kugaba igitero direct muri uwo mujyi yes birahari birahari cyane bagenda bivugwa biragenda bivugwa ubundi muri 23 makuru twagendaga twumviriza bagendaga bavuga yuko nibura uyo bita Donald Trump perezida mushya wa Amerika ugiye kuba yarahira mu kwezi kwa mbere yego ashobora kuzarahira nibura 23 yamaze kuba yigaruriye uyu mujyi wa Goma ubona ko aribyo ari byagendaga nyine bivugwa muri 23 bakagenda nabo babiganiraho ariko nako ntabwo bigeze babitangaza ngo babishyire hanze kuko urabona ibintu byo muri 23 aba ari ubwiru cyane kugira ngo uzabigereho babikoye ariko nuko ubundi abantu benshi bari biteze yuko ubita Donald Trump ari kuzarahira rwose uyu mujyi wa Goma amaze kuvamo nyuma yuko bavugaga ko bose nyuma batawukuyemo wenda ashobora kuzahagera ku butegetsi akaba yabangamira mu bikorwa bimwe na bimwe urabona ko ari cyo kintu abantu basaga nk'aho batsitseho cyane kurusha ibindi byose urakoze cyane bwana Sinamakosa numva n'utunyoni twaho ngaho turimo turirimba natwo twashatse gutangaza amakuru ndumva ari inyombyi kandi ngo nawe uyibuza kuyomba keretse ushaka kuyifasha ubwo nawe bifite amakuru oya ntabwo ayibuza kuyomba cyangwa ni drone niyo iguha amakuru tuba twisoreje dutyo rero nibiba ngombwa tubonye izindi update turagaruka twirukanka cyane ngushimire cyane kabisa ko wafashe umwanya ukatubwira ibirimo kubera muri Eneo cyangwa se mu bice by'imirwano zone y'imirwano ku binongo y'urugamba abantu bose badukurikiye na bagaciro gakomeye Kevin yakonga bw'ibyuma ndagushimiye cyane urakoze cyane asante.